Sibyo, barandobora bebe, ubu nsigaye nambara pampa. Kuko abantu bavuga ngo nkoresha abantu ngo Nsigaye nambara pampa. Abantu bakunda kuvuga ngo ni prank, ngaho ndebera. Koko umuntu muzima Njye nabuze wakora prank nijoro. Uko manyayo nambaye pampa, sibyo, nkashaka kwituma ni vuba vuba kuko baba barandoboye, sibyo, bihita biza byirukanka, iyo yuzuye itankuramo nkajugunya hariya, nkongera ngashyiramo indi. Matsiko, ibi ntabwo ari byaba byiza byose nabimuzana. Ambara mwana iyo ntuza. Mutege mwana yambare. Yakunyambitse nabi do. Nyine. Namfungire, natamfungira ntabwo mbyamba, ndabikuramo mbyimbijugunye, urumva kuko ntanabijugunye. Umubyeyi wakubyaye afite ibibazo pe. Manuru ni nambara, ariko ntabwo nshaka kunyegera, winyegera nyine wamvuye iruhande, he urimo no kunukira. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Yes, kanizere ko ukomeje kumererwa neza cyane, wowe mukunzi wacu dukurikirana umunsi ku munsi, wowe wakoze subscribe, ndagushimiye cyane, naho turayikora. Uyu ni umwanya kugira ngo tubashe kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ni igiti nk'ibisanzwe ubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Reka nsuhuze wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru, y'Iburasirazuba ndetse n'Uburengera bwaryo, ndetse namwe mwese muri mu mujyi wa Kigali. Nizere ko mumeze neza cyane, namwe mutameze neza ejo ndabifuza ko mugomba kuba mumeze neza. Iby'isi niko biteye, umunsi ushobora kuba umeze neza, ejo ukaba umeze nabi. Nisanzwe kubona ko ndi ahantu hameze nk'aho ari mu butayu, ariko bahingamo ibintu bigiye bitandukanye, harimo ibishyimbo, imyumbati ndetse n'ibigori, niko bimeze. Igitumye kuba ndi hano, amakuru yihutirwa, buriya nubaho mu buzima uzagira n'icyo ukora, umuntu azavuga ati hari icyo uyu muntu yamariye mu buzima mu gihe azaba ameze neza. Nta bushobozi mfite bwo kuba wenda uyu muhungu ndaba namuvuza, nagira gute, ariko kano kanya njye icyo nkoze, abantu bambwiye yuko bamaze iminsi bamubona yambaye ubusa. Nagerageje mu myenda, nagiye aho yabaga mbere, bampereza imyenda, ndavuga nti reka nyimushyire nyimwambike, yabyemera atabyemera. Urumva ni urugamba tugiye kurwana kugira ngo tubashe kuba twabasha kuba twamwambika imyenda. Ari hepfo hariya, kameramani agira ngo azuminge, ari ndabona yifashe nka kadahumeka, rero sinzi, ndebere yambaye ikintu kimeze nka pampa, nimba ari pampa nimba ari iki se, ibi bintu nibyo. Tugenda tugere turebe iki gikapu ubona mpetse kirimo imyenda yo kuba umuntu yamushyira kugira ngo arebe ko yabasha kuba yakwambara. Reka tugende tumugereho turebe uko byifashe. Ntabwo biba byoroshye wa muntu we, aho turagerageza uko tubibashije kose turebe ibyo ari byo. Ese ntambaye umweru urashobora kurangira uhindutse ikigina. Kaba natebuka tubikurikirane ibi bintu, mukagira Imana mwe. Si uko ko ibi bintu, Matsiko, hagarara nkubwire se. Ndakubaza iki? Ntabwo nkubwiye nyine akantu. No nkubwire nyine. Nta kibazo dufitanye. Ana yambaye. Ndebera no kuri Imana. Ukuntu yambaye pe. Kama tebuka turebe uko byifashe. Ay nka data. Iyo kujya mu ijuru. Yambaye pampa pe. Nongera kwigurukira Yonyine. iriya no mu ijuru. Nese imyenda iri he? Imyenda nayo. Basi y'amajipo ari he? Nta myenda mfite. Ya jipo si iri he basi wari wambaye? Ijipo naje narayitsaye. Urayitaye? Yego. Nese ibyo bintu ubona ari byiza kweli? No ikibazo ufite ni ikihe? Nyine njyewe ikintu nashaka kukubwira. Nyine ndakubashije ikibazo Nari ufite ngoye ni mu ikihe? bintu by'ibishanga biba byoroshye. Kuko ngiye kwigira mu ijuru nguruke nongere nguruke. Iki gitare se nicyo kikujyana mu ijuru? Iki ngiki kiranjyana mu ijuru. Ngarebe ukuntu wambaye pe. Byose birakureba. Masiko ubu umugore wakubonye yavuga ndeba n'izina ry'Imana. Mana. Masiko. Matsiko iki? Matsiko wakwihanganye ukabivamo umwana. Ngaho ndeba ni ibintu bikubereye. Ngaho ndeba n'izina rya. Ase mukagira Imana mwe. Matsiko ndeba bano buno ho ngaho. Nose ikibazo ufite ni iki? Manuka hano bo nkubwire. Ikibazo ufite ni nkubwire nyine. Please. Ikibazo ufite ni iki? Manuka hano nkubwire nshake. Manuka nyine. Ndasanga umbyira ubuteshwa ndagukubita. Sibyo? Ndasanga umbyira ubugwayi ubucucu ndagukubita. Nta mikino nyangira sibyo? Mwana. Manuka hasi tuganire ibintu bireke mwana ibyo bintu. Ibintu narabikubereye koko. Matsiko bimeze bite? Ngare ukuntu wambaye mwana. None nifuza ki? Reba nyine. Nashaka ki? Mwana yanjye. Nashaka ki? Nese uko wambaye ubusa mwana? Nambaye ubusa nyine. Nese n'amahitamo yawe. Abagabo barandoboye sibyo? Bakoze ibyo bashaka ndabaha kinyama sibyo? Barandobora bebe butsige nambara pampa. Ngo bavuga ngo nkoresha abantu ngo nambara pampa. Abantu bakunda kuvuga ngo ni prank ngaho ndebera. Koko umuntu muzima wakora prank wambaye ikibuno basi. Barandoboye nabuze amafaranga yo kujya kwivuza. Yo kujya kwivuza. Yo kwivuza. Sigaye nicara nkahita myitumamo sibyo bebe? Ngitumamo. No mpamvu mba nambaye pampa. Ibyo bigatuma se ukuramo imyenda? None imyenda ko mba nayigize nabi nayanduje. Anese n'ijuru. Uko manya yo nambaye pampa sibyo? Nkashaka kwituma ni vuba vuba kuko baba barandoboye. Sibyo? Bita biza byirukanka yo yuzuye itankuramo nkajugunya hariya nkongera ngashyiramo indi. Matsiko ibi ntago ari byaba byiza mwana. Byibuza nase ukanga musaje ukamfasha tukamugira ikintu tumo. No ubwire. Nyine umwe ubwire. Mwana uretse kugenda. Wava Masiko waje. Mwana yanjye. Anda we. Naye muzana imyenda ngo yambare none yanze kwambara bana. Akira imyenda wambare. Ndabiyamye nta myenda nshaka. Nta myenda nshaka. Murazana imyenda y'iki? Akira. Iki se? Nyine urifuza iki? Njye ndashaka ubufasha bwo kugira ngo njye kwa muganga. Nyine ibyo ngibyo turaza kubiganira ariko mbabare wambare. Okay, sindambara ni itegeko. Ni itegeko se? Nyine nakubajije ni itegeko. Ntabwo ari itegeko ariko basi mbabarira. Nicyo ukeneye kugira ngo wambare? Njye nshaka ubufasha. Uri nyine urabubona ko banza wambare basi. Ntabwo mva kuri umuhungu arangiza. Noneho umunyegera gukubite. Nkwegera nkubite? Wibeshye unyegera gukubite. Nyine mba nkubwire. Akira abanza wambare. Nese washimishwe no kuba mwana bimuhereze basi. Aragukubita. Akira. Izo ni inkweto na boxer. Wowe ntabwo nkushaka. N'ipantaro. Ntabwo nkushaka sibyo? Njye nshaka uyu nguyu. Mwana yanjye. Dore n'umupira. Byose nayamuzana. Ambara mwana uyu ntuza. Mutege mwana yambare. Yakunyambitse nabi to. Mwana we. Iyo niwe nshaka akanyambika bamubeshye nyegera. Ntabwo nkwegera pe ntaribi. Nese ndi imyenda wayishyize ko nabonaga byibuze nubwo aba ari ijipo ariko ukaba wambaye mwana. Nta myenda wowe ntabwo nshaka kuvugana nawe nshaka n'uyu nguyu. Imyenda yanjye njyewe barandoboye nsigaye nambara pampa ako kanya ndicara nkahita mbyitumamo se. Ndamwemera ko ntabwo nakwemera wese uri mwiza uri kibi. Uri kibi. We nta nubwo nakwiteza. Wambara mwana ibindi byose nta. Uri mubi. Wowe kuri iki urambaza iki? Yego ntarebe. None se. Ambara basi. Ideni nkurimo. Ntaryo. None se. Ambara n'umupira ntaryo. Ideni nkurimo ngo nkwishyure. Nose ibindi bibyenda mamuzanye nazi. Yo eta jeje ntaryo. Jeje. Beseke. Ana uburozi buragwira pe. Banza wambare nyine. Ambara. Waretse nkambara se uranyambika wowe. Wowe ntabwo mwifuza mu buzima bwanjye, sibyo? Ari ikibazo mfitanye nawe? Ntacyo, ambara basi. None ikibazo mfitanye nambaye. Wambaye? Nambaye. Hari ikindi? Ambara inkweto basi. Inkweto ntabwo nziyambika. Mwambika umwana izo nkweto. Musa wari ugiye kwahira se? Ufite ka kantu bita akanajoro, akantu urakazira? Ntabwo naziyambika. Kita akanajoro cyangwa akayuya bitewe n'ahantu. None sinambara n'inkweto. Ambara nyine inkweto. None se ugiye kunjyana he? Wowe ambara ubundi ndakwereka uko tubigenda. Tawe ugiye kungurisha. None uruntu mwaje nyine rumeze nk'ijipo. Ambara mwana ibindi tubyihorere. Reba wajyana urujipo. Ambara nyine. Namfungire. Natamfungira ntabwo mbyamba ndabikuramo mbyimbijugunye. Urumva kuko ntanabishugunye. Umubyeyi wakubyaye afite ibibazo pe. Ese ikindi kibazo mufite ni iki? Buriya reka nkubwire. Yambare inkweto byo bifunga nyuma mwana. Reka nambare inkweto mama mahoro. Sinzi ahantu ariko gishaka kunjyana. Mama mungendaho nigire hose mbahunga none mungendaho. Genda ngo ukuntu mungenda sindi ikintu mama munyifuzaho ni igihe cy'umuntu. Mwaje mundeka nkiberaho ko njye mbishaka n'Imana yanjye. Ufite Imana yawe? Njye mfite Imana yanjye bebe, sibyo? Manuru ni nambara. Ariko ntabwo nshaka kunyegera. Winyegera nyine wamvuye iruhande. Urimo no kunukira. No kunukira wowe. Aha. Uranuka jya waraye utoze. Uzi uko unuka. Ese ninde ukubye ko ndi aha ngaha? Mufite ubugambo gusa, ubugambo bwarabarenze. Mugenda ku muntu mukumva ko mugomba kumwibasira. Uranyibasira se uzangirutse? Uranshakaho iki? Ari ambara. Nambaye. Gabanya ubugambo, gabanya ubugambo, sibyo? Urumva kuko nta kibazo mfitanye nawe, sibyo? Ikintu nshaka ntabwo nzi icyo ari cyo. Mwana ubuze uragwiza ubwatsi bw'uryari. Uyu nguyu niwe nishaki. Wari ukwahira ahagana he? Niwe nishaki. Hariya hepfo. Ntabwo mushaka, uyu niwe nikundira. Basi wambare mwana ntongere. Nyine uyu niwe nikundira, sibyo? Ntaribi. Ikibazo nifite ni iki? Ntaribi, ntaribi. None wandetse. Nakuretse, nakuretse. Basi ambara izo nkweto nzigutwaze. Ndazintwaza. Hano hantu haranaregeta se. Ese umuntu njyanye he? Nyine tugende. Nkwereke hari umuntu ugushaka. Ushaka? Tugende. Nshaka ko mfata akaboko none. Wowe ndaje mfate akaboko. Turazamuka na ruguru. So ubwo nagira ngo rero dushake uburyo twamujyana mu rugo. Kubona imyenda arayambaye. Ariko yambaye ubusa urabona yuko n'ubundi sinzi ibyaha. Tugiye gushaka uburyo twamugeza kwa muganga nibidukundira. Ariko nibitanadukundira ubwo tuzashakisha ubundi buryo turebe ukuntu twahamagara muganga akaba yagira icyo adufasha batari kumwe wenda. So Imana ikomeze kubarinda. Ntabwo biba byoroshye mw'abantu mwe kubona umuntu w'umugabo ufite umugore urenze umwe. Ntabwo biba byoroshye, ntabwo navuga byinshi cyane. So Imana ikomeze kubarinda.